Adela namumenye aje kuri association twahumurize kubera ibibazo yahuye nabyo muri genocide nibindi yagiye ahura nabyo nyuma niho namumenyeye aje kubitubwira aje akeneye gufasha nk'abandi bose bahaza Adela ageze kuri association yantekereje ibyamubayeho ambwira ukuntu yacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi muri 1994 antekereza ukuntu bamufashe ku ngufu abantu atamenye umubare wabo kugeza ku twana duto bamuviyoresha utwana dutoya agera ahantu antekerereza ukuntu bamutaye muri wese afite n'ibikova ahantu hose noneho aragenda amira nk'umuntu mbese wapfuye bamukoreye ibyamfura mbi ku buryo buri muntu wese wumvise inkuru ye nta kuntu bitagukora ku mutima byankoze ku mutima rero n'impamvu nahise mwakira kuko nabonye ari umuntu wababaye cyane yego Gilbert dushime Imana Gilbert niwe nari mpetse mu ntambara ari uruhinja umeze ubwo noneho baza kuza bashyira muri wese nawe mushyeka ku gituza gutya maneka akaboko baradutwika ariko njye sinapfa mvanamo nawe ubwo nanone nyuma yaho ndaza mujugunye na mukecuru njya gushakisha akantu narya nk'agatoki nk'agakaje ngeze ku muhanda wa kabiri hariya baba baravuze ngo Adela kuramo imyenda yose nyikuramo ngo bashyira mu mwobo uwo mwobo igiti kiracyahari kuba nkubita amawuye birasubira ndadubiza nambara ubusiko nakavutse ndongorwa n'interahamwe eshatu uwa kane yari umwana w'imyaka 7 papa nawe yari impande yanjye bari kumukubita abibonye ati ni mu ntime birangire mwinyicira umwana nawe yari afite igota yari ari yambura amukinga gutya aramuzirika aramukenyera ati iruka iruka hano manuke ugende niwe wamukijije nubwo yarapfuye uwo mugabo no gutanga ubuhamya ajyaga avuga ati bajya hano ngiye kubona mbona araje n'ako kagote ikinze gutya araza kuba mu gitanda ararira biracika nanjye ndarira biratogera ati mama uti banyishe nta kundi bamushyingira abana bamushyingira abasaza bagira gute Adela afata ubwo nyine n'uburwayi atangira kujya ahahamuka ahahamuka batuka igira gute ahahamuka mukuru arukira agahamuka kwiruka ati ngize intera hamwe za jadi bakajyana indera igira gute afatwa gutyo na buriya burwayi rero nta kundi mbese nyine nanjye ngomba gupfa nyine zanatunanirwa kurya gira gute akana akaba ari ugaheka nk'ibere kandi kagira kajira ibere nkagendamo nihangana muhaye agakoma ngira gute uturi ntihangane umwana wanjye ihangane nyine ati mama ndapfuye reka mpfe ntoya ihangane Adela mwana wanjye ntidore abandi basaza bawe abantu bashize ntiwenda uzabaho nubwo yagize neza kuvugisha ukuri muri gacaca akavuga ukuntu byagenze ariko abo bantu bo bashakaga kumukomeretsa bamwe bakavuga ngo twari dusanganywe warabishakaga ibintu nk'ibyo reba umuntu abantu bagufashe kugufumara nk'abantu icumi barageze bakavuga ngo warabishakaga ikindi nanone cyari kibabaje ni uko abo bantu babakatiye nk'imyaka nka 12 ubu barafunguye barahari bari muri kominota ahangaha ahura nabo ku buryo bamwe babamureba nyine bakabona ibyo bakoze yuko nta kintu bitwaye kuba bamazemo iyo myaka barafungurwa bajya hanze yanduzwa ubwandu abana n'ubwandu buteye bwa sida ku buryo niyo umurebye ku mubiri we ukuntu asa ubona koko ko ari umuntu wababaye ikindi cya kabiri ni uko kubabera ubwandu abana n'ikintu cyo guha cy'akato bakamukorera akato kubera ukuntu babona ameze ukabona yuko atari ibintu byiza bya bindi bibabaje umuntu uwo ari we wese ufite umutima w'abantu atabikorerwa icya gatatu ni uko
numa haje bayiho gacaca gacaca abantu none bakaje bavuga ngo batangira imanza bakazaje bavuga ngo batangira mbese kuvugana n'abantu babikukoreye ahita hungabana ku buryo kenshi ajya indera mu kigo muri mu kigo kifasha indwara zo mu mutwe kugira ngo bamufashe arahungabana akagira ahantagira n'indera ubwo rero imiti isinyo bahayimpa nka kubera na kwa guhahamuka n'iki ntiruka kuko ibintu biragera bimaze rero kugira gahoro gahoro bibiri na gatatu nibwo nakiriye imiti neza abantu bagenda bampumuriza hahinduka byinshi nanezerwa kubera ko mbonye wanjye nkajya n'ubufasha ya miti ajya kuri rini sinifuze akumbona nakwiyongera kuko ubu ndafite agahinda ntabwo iyo miti ikanyica ntanari noneho bukongera bikaduba bikaba budubi urumva noneho baboneye inzu babona bo barumuna bandi bageze bakanga kumfasha bati arakize kandi ndi gupfira nanezerwa kandi mwabibona nahita niyongera nkubako nkeneye nkutwo turagara aho mwagere natwigurira n'utunyanya nkareka akagari nkamira kagakoma nkigurira isukari ubu no guteka baramakaba n'igihe nkinywereya gutega baramabira gatsiko ariko uri iwawe nkuba uri kubaha uko wagerageza nk'urugero uje kunsura ndi iwanjye ukampa koga ibihumbi bitanu ntibyamaze iminsi ndumva nkakurikiza ari ariko barambona udufaranga ati kuri ibi kandi simbiri kandi nawe uje ukareba ukuntu tumeze wamenya ko hari icyo mbuze ni ukubona umuntu akenyera agenda nk'ubu ndajya kwa muganga bakantuka bati imiti urayinywa kuki utiyongera abandi biyongera bigenda bite ntabwo ari kugenda witaranga uraceceka kongeye kubaha ikaze nyuma y'ikiruhuko gito twari tugize tubabwira ngo tunishimiye kuba tugiye kwakira Adele ndetse na Jane muri studio ya Touching Lives. Adele muraho neza amakuru yanyu ni meza muraho murakomeye ndakomeye kubwa nyagasani murakomeye ni byiza cyane Jane namwe muraho mumeze neza turashimiye kuba uri kumwe na Adele muri kano kanya cyane hanyuma Adele ngira ngo inkuru yawe irababaje hari n'abantu bahitamo guhura n'ibibazo bikomeye mu buzima bagahitamo kubaho bonyine bagahitamo kwibana bagahitamo kumva bakwishyira mu kato wadufasha ukatubwira wowe ikintu cyaba cyaraguteye imbaraga zo kugira ngo wumve ko ibibazo byawe utagomba kuba abantu nabyo wenyine ukumva ko ukwiye kugira abandi ubisangiza byatewe ko nagiye mbona abandi duhuje icyo kibazo bakangera inama nibwo banyoboye kuri uyu mumama Imana imungejejeho aranyakira ntiyasuzugura antega amatwi kandi akajya nkomeza ibibazo mubwiye akabyakira akankomeza deja we yarankomeje kuruta mama na murumuna wanjye tumaze gukurikira inkuru ya Adele habayeho gahunda yo kwicara bareba igikenewe cya mbere Adele yaba akeneye kugira ngo amererwe neza ndetse n'abana afite babashe gukura neza bishimye babona na mama atuje muri bo Airtel yararebye isanga nta kindi kintu cya mbere ukeneye uretse kugira aho utahahawe wigengaho ntawe ukubwira ati mvira muri salo dore abashyitsi baraje ntawe ukubwira ati iki cyumba wikiryamamo ni cya nyir'urugo cyangwa se ni icy'abana bacu wowe ukeneye aho kuba nashima uwiteka nanezerwa rwose ushobora no guhita niyongera nicyo tukwifuriza natwe Imana ibahe umugisha nanjye ubwo ndiyakiriye ubwo ndakomeye urakomeye ni mu rwego rwo nakubwiraga ko Airtel
yiyemeje kugira ngo iguhe inzu yawe Amen. Iguhe inzu yawe yo kubamo wowe n'abana bawe n'ubundi bufasha bwose bujye buza bugusanga iwawe umenye uburyo wabasha kubugenga ubwo bwawe Ati nabashimerutse imana yonyine wo mwijuru kuko agahinda mbese munkuyeho igisuzuguriro bayoberwe nuko imana iguha umugisha murakoze ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko ngira ngo ubuzima burakomeza ubuzima burakomeza ngira ngo wenda umuntu ashobora kwibaza ati ese nyuma y'ahangaha bizagenda bite imana yagennye ibya mbere ikabigennye yuko Adela yabona inzu yo kubamo ni nayo iri bukomeze kugena n'ibindi byose by'ejo hazaza kandi ukomeze gukomera muri wowe oya murakoze cyane